Isomo rya 12 mu gitabo cy'imyemerere y'umuyisilamu ikomoka muri Quran na Sunna cya Muhammad Tamimi rahimahullahu ta'ala. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salam al-atamman al-akmalan ala khayr khalqillah, Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Nimo gushimira Allah subhanahu wa ta'ala no gusabira amahoro n'imigisha intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nabiwe n'abasangira ngendo be n'abazakomeza kugera ikirenge mu cyabo kuzageza ku munsi w'imperuka. Dusaba Allah subhanahu wa ta'ala ko yadushyira muri abo ngabo. Bavandimwe, dukomeje n'amasomo yacu mu gusobanura iki gitabo. Igitabo gikomeye cyane gikwiye ko buri muyisilamu wese amenya ibirimo n'ibigikubiyemo, by'umwihariko umuvugabutumwa w'idini ya Isilamu adakwiye gufata iya mbere ngo abe yavuga ubutumwa bw'idini ya Isilamu atazi cyangwa se ngo asobanukirwe ibikubiye muri kino gitabo. Si ngombwa ko ari iki gitabo yiga, ariko ni ngombwa ko amabwiriza n'amategeko n'imyemerere igenga umuyisilamu muri aya masomo akubiye muri iki gitabo, ni ngombwa ko ayo ngayo ayamenya, hanyuma byarangiza ibyo ngibyo bikamuha kuba yafungura inzira ye cyangwa se yugurura imiryango ye agira icyo avuga mu idini ya Isilamu, kubera ko iyi myemerere ni imyemerere shingiro uwisilamu bw'umuntu budashobora guhagarara butayifite cyangwa se ngo butungane butayiriho. Umwanditsi rahimahullah mu isomo rya 12 aravuga ngo babu minashiriki annadhuru li ghayrillah, umuryango w'uko mu kubangikanya imana harimo no guhiga udahigiye imana. Iyo umuntu ahize ubusanzwe agomba guhigira Allah subhanahu wa ta'ala iyo ari mu bikorwa bigendanye no kugandukira Allah subhanahu wa ta'ala. Usibye ko no mu buzima bwa buri munsi uhiga wese aba agomba guhigira imana, kubera ko guhiga ni kimwe mu bice bigize ukugandukira Allah subhanahu wa ta'ala. Bityo ntago bikwiye ko umuntu ahigira ikindi kitari Allah subhanahu wa ta'ala. Urugero ngavuge ngo ndahiye cyangwa se kubera runaka nzakora igikorwa runaka. Iyo avuze ngo ndahiye runaka, ibyo ngibyo tuzabibona mu muryango wo kurahira ibindi bitari Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Naho ahangaha turi mu guhigira ibindi bitari Allah subhanahu wa ta'ala, ukavuga uti kubw'umukunzi wanjye ngiye kugaburira abakene 100, cyangwa se kubw'umubyeyi ngiye kugaburira cyangwa se gukora igikorwa runaka. Iki gice tugarutse mu rurimi rw'Ikinyarwanda kiri mu bice bibiri, aho ngaho igice kimwe turi bugisange mu bice bya haram ari cyo tunareba aha ngaha, igice cya kabiri cyo ntacyo gitwaye. Igice cya mbere ari cyo gice kiri mu bya haramu ari nacyo gice cyo turimo kureba aha ngaha, ni igice kijyanye no kuvuga ngo kubera umubyeyi cyangwa kubera urukundo cyangwa kubera uwo nkunda cyangwa kubera runaka cyangwa kubwa runaka nzakora igikorwa runaka mu bikorwa byiza. Ahangaha ibyo ngibyo ukabikora ugambiriye kumwubahisha no kubahisha icyo muhuriyeho nk'urukundo cyangwa se ubucuruzi cyangwa se ubutegetsi n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Iyo ubivuze ushingiye kuri icyo ngicyo nko kucyubaha no kugiha agaciro, kubera ko ari cyo gisobanuye mu bijyanye n'umuhigo, guhigira ikintu mu idini ya Islam ni uko uba wagihaye agaciro kandi no kukizamura, n'ako gaciro ni uko kuzamurwa. Nyagasani yabyihariranye abigira nabyo mu migenzo ikorwa mu kumugandukira. Bityo iyo ugambiriye kumwubahisha no kubahisha icyo ngicyo, ibyo ngibyo ni haram muri Islam, ntago byemewe ko ubikora usibye kubikora Allah subhanahu wa ta'ala. Naho igice cya kabiri uramutse ugambiriye ko kubwe urakora icyo gikorwa kugira ngo Imana ishyire umugisha muri we cyangwa se mu byo muhuriyeho, icyo gihe ibyo ngibyo ni uguhigira Imana, ariko wenda imvugo akaba ariyo igutenguha, hanyuma ariko umugambi ukaba uri ku murongo wo kumva ko ibyo ugiye kubikora kubera Imana, ariko kugira ngo ibi bijye mu mugisha cyangwa se bigire imbaraga cyangwa se byiyongere mu gaciro ariko gaturutse kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibi ni kubera ko umuhigo iyo umuntu ahigira cyangwa se ahiga aba agambiriye ko kiriya cyo ahigiye cyangwa se uwo ahigiye nyagasani ahigiye ashyize mu muhigo we ko ari we uzaba ubaye intandaro kugira ngo kiriya kintu agikore, ibyo biba ari ukumwubahisha no kuzamura Imana Allah subhanahu wa ta'ala mu cyubahiro cyayo no kuyiha agaciro kayo no kuyubaha no kuyisenga no kuyigandukira nk'uko guhiga nk'uko twabivuze birimo kugandukira Allah subhanahu wa ta'ala.
bityo uramutse aho gaciro ugahaye ikindi kitari imana ibyo ngibyo byaba ari ukubangikanya Allah subhanahu wa ta'ala n'ikindi cyari cyo cyose nkuko twabibonye tunakomeza kubibona ko ibada no kuganduka mu bikorwa by'umwihariko bikorerwa imana kuba umuntu yabikorera ikindi cyari cyo cyose kitari imana ibyo ngibyo biba ari ibangikanya imana kandi biri mu byaha ndengakamere umwanditsi rahimahullah akavuga ati لقوله تعالى كبجيش عمبر يا الله سبحانه وتعالى يوفون بالنذر نيغاساني مري آية يكرين مري سورة الإنسان أرفق كريبا بغارة قوي ما نبيزا نما بغاندو كرا ما نبيزا نما باندي بچابو غفكو متجي كوي ما نكاندي ما نزا غروري ربجيزا كاندي جنشي أرفق أنغو يوفون بالنذر abangaba bashyira mu ngiro cyangwa se bagahigura imihigo bahize iyi mihigo bahize babahize kubera Allah subhanahu wa ta'ala bityo iyo bahize imihigo bahije Allah subhanahu wa ta'ala babagomba kuyihigura nanone umwanditsi rahimahullah yongeraho indi aya aho nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala avuga ati wama anfaqatum min nafaqatin aw nadhartum min nadhrin fa inna Allah ya'lamuhu aho nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala muri surati al-baqara aya 270 avuga ati wama anfaqatum min nafaqatin aw nadhartum min nadhri ntabyo mutanga mu byo mutanga mwiyegereza Allah subhanahu wa Allah subhanahu wa ta'ala bya bindi byo mukura mu mitungo yanyu mukabiha ababigenewe cyangwa se mukabikira mu myanya yabigenewe cyangwa se ya mihigo muhigura cyangwa se ya mihigo cyangwa ya mihigo muhiga au nadhartum min nadhri cyangwa se ya mihigo muhiga fa inna Allah ya'lamuhu nyagasani arayizi kandi imyiza muri we muri yo niwe uyakira nibi muri yo iyo ngiyo ntago ikwiye gushyirwa mu ngiro kubera ko iyo umuntu yahize ahigira Allah subhanahu wa ta'ala agomba guhiga ibyiza ntago agomba guhiga ibibi hanyuma ahangaha mbere yuko tuharenga twabonye mu isomo ry'ubushize ko uzahigira cyangwa se agahiga kwigomeka ku mana ko atagomba kubikora iki gice cyo guhiga guhigira icyaha gitandukanye n'igice cyo guhigira utari Allah subhanahu wa ta'ala iyo umuntu ahigiye icyaha ibingibi umuhigo we uriyandika kandi ukanemezwa ariko asabwa kutawushyira mu ngiro nk'uko twabonye mu isomo ry'ubushize bityo akabisimbuza cyangwa se agatanga ikiru cy'indahiro kubera ko nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala sallallahu alayhi wa sallam muri hadithi twabonye turubwongeye no kubona ahangaha wa man nadhara an ya'si Allah fala ya'sihi wa undi wese uzahigira ko agiye kwigomeka ku mana uwo aramenye ntaka kigomeka kwa Allah subhanahu wa ta'ala bityo icyo gihe icyo ni igice kijyanye no guhiga uhigira icyaha nko kuvuga ngo kubera imana ndi bwibe cyangwa se ndahiye imana ko ndi buze kwiba cyangwa se ndi buze ku cyangwa se ukavuga uti kubera imana ndi buze kwiba cyangwa se niyemeje kubera imana ko ndi buze kugukubita cyangwa se ndi buze kukwangiriza cyangwa se ndi buze gukora igikorwa mu bikorwa by'icyaha ibyo ngibyo ni haramu ntago byemewe mu umuyisilamu ko akora icyo gikorwa yahigiye ngo avuge ngo ni umuhigo nahize ngomba kuhigura icyo gihe ibyo ngibyo ni haramu ngo ntago yemere kukora ariko uyu nguyu igikorwa yakoze nubwo ari icyaha ari munsi cyane na wa wundi wavuga ngo kubw'urukundo rwanjye ngiye gukora igikorwa runaka cyangwa kubw'umufasha wanjye ngiye gukora igikorwa runaka cyangwa kubw'umuvandimwe cyangwa se kubw'umubyeyi cyangwa se kubera runaka ndakora igikorwa runaka agambiriye kugaragaza agaciro n'icyubahiro n'umwanya udasanzwe afite muri we ibyo ngibyo iyo ubikoze ubangikanyije Allah subhanahu wa ta'ala hanyuma iki gice cya kabiri iyo umuntu abikoze avuze iyi mvugo cyangwa se agashyira uyu muhigo wo kubangikanya imana kubera ko yahigiye ikindi kitari imana uyu nguyu ntago awutangira ikiru nta nubwo wemewe icyo asabwa no kwicuza kwa Allah subhanahu wa ta'ala no kugaruka ku mana no kumenya ko icyo cyubahiro nako gaciro azamuyemo icyo kindi kitari imana ibyo ngibyo ari bangikanyamana akoze bityo asabwa kwicuza ku mana kubera ko akoze icyaha mu byaha ndengakamere aha hari nindi aya umwanditsi rahimahullah atavuza ariko nayo iri aya nziza kandi igendanye n'ibi ngibi aho nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala avuga abajyanye n'abahaji aravuga ngo thumma liyaqdu tafathahum waliyufu nuzurahum وليطوفوا بالبيت العتيق
nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala arimo avuga abakora umutambagiro mutagatifu aravuga nyuma yo kurangiza igikorwa cyabo cy'umutambagiro aravuga thumma liyaqudu tafathahum hanyuma nyuma yaho ngaho noneho bisukure kuri bya bindi batari bemerewe kwisukura mu gihe cy'umutambagiro kubera ko umutambagiro wawurangije waliyufu nuzurahum hanyuma sibyo kandi banashyire mu ngiro cyangwa se banahigure imihigo bahigiye Allah subhanahu wa ta'ala kuri babandi babari mu mutambagiro mutagatifu umwe muri bo yaravuze ati kubera imana ningera imaka nkabasha gukora hija nzakinje ingamiye 10 undi akavuga ati kubera imana imana ninshoboza nkabasha gukora umutambagiro wanjye neza nzagaburira abakene ijana cyangwa nzakore igikorwa runaka waliyufu nuzurahum nyagasana akavuga ngaho nanone noneho nanone kandi banahigure imihigo yabo wali yatawafu bil bayt al atiq hanyuma kandi banazenguruke kuri al ka'ba bityo kuba umuntu yahiga ahiga kubera Allah no guhiga kubera Allah ni ibada muri ibada zo umuntu yakoresha mu kugandukira Allah subhanahu wa ta'ala ariko iyi ntago ari ibada nziza ishimishije nta nubwo ari inzira nziza yo umuntu akwiye gukanguramo umutima we mu gukora ibada kubera ko intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam iravuga ngo innama yustakhraju min yad bakhiri iyi ni ibada ikora mu mufuka w'umunyabugugu wawundi udashaka kumvira imana keretse abanje gusa nkaho ategeye imana cyangwa se akangishije imana ibyo ashaka kwiha kugira ngo imane mugeze ku gikorwa runaka yaba arwaye cyangwa se ari icyiza yifuza ko kimugeraho cyangwa se ari ikibi atinya ko kimugeraho cyangwa hari icyo arimo kwikinga ku mana atinya ko cyamubaho akavuga ati imana nindenza ikintu runaka nzakora igikorwa runaka nkuko twabivuze iyo ibada ntago ari ibada nyayo ariko ahangaha twe uyu muryango turiho noneho nuko icyo ngicyo ugikoze ukigoreye utari imana icyo gihe ubukoze shirki ubanyikanyije imana kandi nta nubwo bikwiye ko ukora igikorwa nk'icyo ngicyo hanyuma umwanditsi rahimahullah aravuga ngo wa fi sahihi no kuva mu gitabo cya Bukhari iyo abanditsi b'ibitabo inshuro nyinshi bavuze ngo wa fi sahihi babagambiriye igitabo cya Bukhari cyangwa se bakaba bagambiriye hadithi sahihi cyangwa se bagambiriye hadithi sahihi ariko ibyo ngibyo bitandukana bitewe n'injyana y'umwanditsi n'ubumenyi n'ubuzobere bwe cyangwa se n'ibyo amenyereweho mu bijyanye n'inyandiko ze cyangwa se n'injyana ze kuko muri bo hari uvuga wa fi sahih agambiriye kuvuga sahih al-Bukhari hari n'uba agambiriye kuvuga wa fi sahih agambiriye kuvuga Bukhari cyangwa Muslim cyangwa se akavuga wa fi sahih agambiriye kuvuga hadith sahih gusa nta kindi icyo gihe ibyo ngibyo bigenda biterwa n'injyana y'umwanditsi cyangwa se n'inzira yahisemo gucamo mu gukoresha iryo jambo ariko uko byagenda kose nuko hadithi ibigiye kuvugwa aho ngaho aba ari hadithi sahih ni ingiyi iri muri hadithi za Bukhari kuva kwa Aisha radiyallahu anha aravuga ati an Aisha radiyallahu anha bivuye kwa Aisha anyagasani Allah subhanahu wa ta'ala amwishimire anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qala avuga ko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yavuze ati man nazara an yuti'a Allah uzashyiraho umugambi uzahiga ahigiye imana ko agiye kumvira imana uzahigira imana ko agiye kumvira imana agahigira imana akavuga ati ndiyemeje kubera imana ko ngiye gukora igikorwa runaka akavuga ati kubera imana ngiye gusiga irangi umusigiti kubera imana ngiye kugura itapi y'umusigiti kubera imana ngiye gufasha umukene runaka kubera imana ngiye kugura igikorwa runaka kibe ikinyungu rusange uwo nguwo wahigiye uwo muhigo kubera imana agahigira kumvira imana falyuti'hu ajye yumvira Allah subhanahu wa ta'ala aravuga ati waman nazara an ya'si Allah na wa wundi wese uzahiga ko agiye kwigomeka ku mana fala ya'sihi uyu nguyu ntazigomeke ku mana mu kwigomeka kubera ku mana harimo ibice bibiri igice cya mbere nkuko twabivuze nacyo gikomeye cyane nicyo kirebana n'uyu muryango nko kuhiga udahigiye imana ari n'igikorwa cyibangikanya mana mu byaha ndengakamere uziririzwa no kuba wahigura utanasabwa gutangira ikiru kubera ko icyo gikorwa ubwacyo n'icyaha cyubakiye ku cyaha no kubangikanya imana icyo usabwa no kwicuza ku mana bityo nta n'umwe wemerewe guhigirwa
byaba ari kubera urukundo bamukunda cyangwa se kubera umwanya w'icyubahiro arimo cyangwa se kubera ubuyobozi budasanzwe afite cyangwa se ku cy'agaciro ubona ko ari icy'agaciro, ibyo byose nta na kimwe kigomba guhigirwaho. Nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala wenyine niwe ugomba guhigirwa, kubera ko guhigirwa ho ibyo ngibyo ni ukuzamura agaciro kuhigiweho, nibyo nako gaciro na agaciro k'isengesho kagomba guhabwa Imana isumba yo byose. Hanyuma icyo cya kabiri ni kuba umuntu yahigira Imana ariko agahigira gukora igikorwa kibi. Ibyo twabivuze ko twanabibonye mu muryango washize ko ibyo ngibyo ari icyaha bidakwiye, na wa wundi wabikoze uwo nguwo abagomba gutanga ikiru cy'indahiro, hanyuma yarangiza ntakore cya cyaha yiyemeje gukora cyangwa se yari yagambiriye gukora cyangwa se yahigiye gukora, ariko ibyo bikaza ari icyaha gitoya kitangana no kuba umuntu yahigira ikindi kitari Imana. Dusaba Allah subhanahu wa ta'ala ko yashyira umugisha muri ibi ngibi, kandi akadushyira abagaragu be beza, kandi akaduha kumva byiza no kubishyira mu ngiro, kubera ko ariwe ushobora byose. Bityo nanone kandi tukunguka cyane cyane muri iri somo ko ari itegeko ko umuntu wahize agomba guhigura umuhigo yahize, ku by'umwihariko iyo higiye Allah subhanahu wa ta'ala abagomba kuwuhigura, hanyuma bikaba na byiza ko tutasubira mu bice twavuze by'imihigo n'amabwiriza abigenga, ahubwo umuva wakurikira byaba byiza ko akurikira isomo ryacu rya 11 kugira ngo abashe kumenya amoko y'imihigo. No mu bindi umuntu agomba kungukamo ahangaha nuko agomba kungukamo ko icyo cyubahiro cyo guhiga ari umwihariko kuwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, hanyuma kandi akanamenya ko icyaha uko umuntu yakirahirira kose nuko yakiyemeza kose nicyo yashingiraho cyose kugira ngo yumve ko azakora icyaha, icyo ngicyo kitamuzirurira icyaha kandi kitamwemerera gukora icyaha, kandi ko ni byiza kurushaho nibimufasha kugandukira Imana nuko areka cya cyaha akanasaba n'Imana imbabazi kuri wa mugambi mubi kandi mubisha aba yari yagize. Dusaba Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ko yaduha gukora no kuvuga no gukurikira ibi byose kubera Allah subhanahu wa ta'ala, kandi ntituzagire undi tugambira n'ubundi buranga tugambira muri ibi ngibi usibye ubwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.